Ndi mu iduka ricuruza imyambaro itandukanye ku bagabo, abasore, abakobwa ndetse n'abamama n'ibikoresho bijyana nayo. Ubwo ni ukuvuga amashakoshi, inkweto ndetse n'ibindi bitandukanye kandi byuje ubuziranenge. Mwihariko w'iri duka bavuga ko iyo uguze imyambaro cyangwa se ikindi gicuruzwa muri rino duka baguha inyongezo y'umupira ndetse n'izindi mpano zitandukanye. Ni bamwe mu bitabiriye gukoresha ikoranabuhanga mu ihererekanywa ry'amafaranga mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ni muri urwo rwego abakozi b'isosiyete ya MTN basuye iri duka babashyikiriza impano zitandukanye harimo udupfukamunwa, imitaka ndetse n'ibindi. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iri duka buvuga ko butazahwema gukoresha iri koranabuhanga mu ihererekanya ry'amafaranga. Yego, amazina yanjye ni Nadia Wera, akaba ari igihe ushinzwe marketing muri Golden Fashion. Service ya Momo Pay ni service nziza cyane cyane muri iki gihe turimo, yaradufashije cyane mu buryo bwo kwishyura ku bakiriya bacu, uburyo bishyuramo. Mbere urumva bishyuraga cash abandi bagakoresha cards, ariko ubu ngubu biratworohera ko umukiriya aza akagura agafata products zacu akishyura akoresheje Momo Pay. Hakabaho kwa kwirinda, akaba yirinze natwe aturinze, byaradufashije cyane. Ahandi bidufasha, ahandi service yanyu yadufashije ni mu buryo bwa abakiriya bagura bari kure. Umukiriya wacu ashobora gukunda ikintu akaba ashobora ko kwifuza yuko tukimuderivaringa tukakimugezaho atari buhite atwishyura cash cyangwa se atari bwishyurisha ubundi buryo. Icyo gihe rero ahita akoresha Momo Pay, then twebwe tukamuderivaringa product yacu mu buryo bworoshye. Ya turabashimira cyane kuri service mwaduhaye, iradufasha cyane cyane. Mboneraho no kubwira abantu bari kutwumva, abanyarwanda tubafitiye products nziza, tubafitiye imyambaro yose, ikintu cyose kijyanye n'umwambaro umuntu yakwifuza yakibona hano. Nta ya issue dufite yo kuvuga ngo ntago ibintu bihari, ntago habayeho kwimporta cyangwa se kubona ibicuruzwa. Twe ibicuruzwa byose birahari, batugana tukabafasha. Hanyuma dufite na promotion muri products zose zacu. Dufite discount ya 35% ku nkweto, ku masuits. Hariho na dufite n'ishimwe twageneye aba clients bacu. Uragura costume tukaguha indi impano yo kugushimira, kubera yuko bagiye bifatanya natwe muri ibi bihe bitari byoroshye. Ntabwo bigeze bahagarara kutugana, niyo mpamvu natwe twabageneye products zo kubashimira kandi nziza. Umuherereye nyirizina abadukurikiye kugira ngo amenye aho babasanga? Yego, dukorera mu nyubako ya T2000 ahateganye no kwa Ndamage, ground floor. Muhageze no hari umuryango wacu ufatanye na parking ijya muri T2000. Yes, badukeneye, uwadukenera duhamagara kuri numero yoroshye 25 35 cyangwa 0788 31 37 49. Tukaba twashobora kumuha service zacu zose. Hari abacuruzi bashobora kumva ko gukoresha Momo Pay bishobora gukorwa n'abacuruzi bamaze kugerayo. Ese nibwo kuri? Ntago ariko kuri, kubera yuko Momo Pay ushobora kuyikoresha nubwo waba udafite business ihambaye cyane. Icyo usabwa ni ukujya muri MTN baragufasha, baguha code, then ukaba wakora business yawe uko ingana kose ukoresheje service ya Momo Pay. Yes, kandi icyiza ni uko ibafasha kugabanya cost za charges zabagaho bajyaga batanga ahandi iyo bakoresheje Momo Pay. Bibafasha gusavinga kuri kampani ra savinga na clients bamuganye agasavinga. Turashimiye. Murakoze cyane. Umukozi wa sosiyete ya MTN ahumuriza wumva ko kubona kode z'ubucuruzi zaba zihabwa abafite amaduka akomeye gusa. Ni banyita Richard Muhire, nkaba nshinzwe ubucuruzi muri Mobile Money. Impamvu twaganiye abacuruzi ni ukugira ngo n'abandi babonereho bumve ko Momo Pay ari uburyo twashyiriyeho abacuruzi bose icyiciro barimo, kugira ngo bibafashe mu buryo bwo kwishyurana hatabaye ihererekanya ry'amafaranga kandi nta n'ikindi kiguzi bibasabye. Muri makeya, mwabonye hano nk'uko twaganye Golden Fashion bababwiye ko aho baboneye Momo Pay cyane cyane muri COVID
byoroheje ibibazo byo kwishyurana hagati yabo hanyuma n'ikibazo cyo kujya kuverisa amafaranga nabyo birakemuka ariko Momo Pay nyirizina yaba umucuruzi munini yaba umucuruzi mutoya wese yemerewe ya Momo Pay apfa kuba afite ibyangombwa bimwemerera kuba ari umucuruzi nibyo tugaragariza noneho tukaba twamuhaye ya Momo Pay uwo munsi duhaye ibyangombwa duhita tumuhaye ya Momo Pay agatangira nawe kwishimira ubwo buryo cyane cyane ko bibafasha mu kwishyurana kandi bibafasha no kwirinda mu buryo bwa bwo kugira ngo be gukomeza kwandizanya hari abashobora kumva ko kuhabwa iyi code ya Momo Pay hari amafaranga bacagingwa cyangwa se hari ibindi bintu bisabwa bihambaye ubutumwa kuri bo ubutumwa nabaha iyi Momo Pay nta kiguzi uhereye kuri ya konte baguha bagukorera ya sim card uzajya wakiriwa amafaranga ntabwo yishyuzwa icyangombwa gusa usabwa nuko abafite ibyangombwa hano mfite nuwo amaze kumpa ibyangombwa nawe keneye code bona nkaha haraba bafite RDB certificate niza business nini naza business ntoya cyane ziba zifite ibyo bita ipatante zigaragaza ko ari abacuruzi so no kuvuga ko we apfa kutuye ibyo byangombwa uwo munsi tumuha code mbonereho umbwire abantu bagana ibiro bya MTN kugira ngo bahabwe izo code ko ntihazagira umuntu n'umwe ukubwira ko code ari ikiguzi n'ubuntu babonereho babyumve kandi code uhita uyihabwa uwo munsi ugatangira business yawe bitwara igihe kingana iki code fa kuba duhaye ibyangombwa nk'uyu nguyu wampaye ibyangombwa none ubu ni mugoroba arabahawe code yiwe yahuguye uburyo atangira no kuyikoresha kugeza kuri ubu iki gikorwa cyo gushishikariza abantu gukoresha